nizere ko muri firigo harimo Heineken ntago naba ndinze ngera ahangaha na Heineken ufite muri firigo nkumbuye Heineken pe niba ungurira amakesi niba unjyana muri Burarirwa nimba bigenda gute ntago mbizi ariko nkumbuye ubu uje hano ari inzoga zikuzanye we ariko se umuntu niba afashwe n'icyaka nabyo bizi Mwita umwereke ni ibintu bimbwire nyone nese ubwo wambwira ikintu ikinzanye ndakizi reka mbanze n'inywere nshiringe mvugane n'abaniga bangira nababwiye ko ndi mu murwa mana nayinuka ariko bro nayinuka agira ibindi nambara gici ndakwishimiye mari reka nacyo mbumagaye Heineken guza ibindi turabivugana ntari iki wese mani wowe ukunze ikizanye urumva ntacyo nzi mbere nambe ikintu cyitwa kakavuyo kawe banze kigabanye kira nago ndinjira mu yego ariko uje mu kazi nago ndicara papa okay burada okay buro nago ndicara nyicaza banze nkubita koko umugabo ugira ubwoba akenshi na kenshi muri societe bamwita kare kigwari ariko umugabo ushirutse ubwoba bamwita intwari kubera yuko ajya hateye ubwoba kandi agakora ibyananiranye no kuvuga ngo mu buzima bwa buri munsi iyo ufite ubwoba akenshi na kenshi itsinzi zawe ziba ngeya tukatuvuge nk'urugero uri muri business ariko ukagira ubwoba bwo gushora icyo gihe nawe uzahora ubona inyungu iri hasi ariko nishuri ku bwoba ukavuga ngo reka nshore inyungu ziziyongera bayi kaze muri iki kiganiro de contract ese ni iyihe mpamvu mwumva ko dutangije ijambo ubwoba Bobo afite ubwoba umukunzi wiwe basezeranye ku bana bari gutegura ubukwe ariko papa wiwe kubera yuko acuruza ibiyobyabwenge yamutegetse ko agomba gushaka undi mukobwa wakoranye na se ndavuga umukobwa ise wakoranye na se wa Bobo icyo gihe ngo bahanye cyuko bagomba kuzahingirana uwo musaza aragikurikiranye umusaza atayiga ariko abana n'urukundo ntago rugendwa nk'uko abantu babitekereza abo bana ntago bigeze babimenya ntibigeze banahura n'umunsi n'umwe niyo mpamvu Bobo yaje guhura n'umukobwa akamukunda akamuha ibyo byose maze akamugira umukunzi wiwe bakanapanga umushinga wo kubana ariko ibyo ngibyo byose byajemo agatotsi byuko papa wiwe akorana n'abakariteri ese ni mbuga kariteri uramwumva abo bagabo b'abakariteri ni ibyihebe bicuruza urumogi kandi byica bicuruza abantu ndetse bicuruza ibice by'imibiri uyu mugabo nawe mukurikiye ibyo yasabye umuhungu wiwe mwabyiyumviye yamusabye yuko agenda akarenga bihugu n'ibihugu ajye gushaka kugira ngo azane ibiyobyabwenge mu gihugu mwumvishe ingeno cyangwa uburyo agomba kuzabizanamo ibiri mu mapine ibiri mu ngunguru z'amamesa ndetse n'ibiri mu mafi imbere ni umushinga ukomeye cyane utwara amamiliyari n'amamiliyoni nawe urumva umuntu agomba kuva hano mu Rwanda akajya Uganda akajya muri Afurika y'Epfo akava muri Afurika y'Epfo akajya muri Benin ni ibihugu byinshi cyane azarenga ari kugenda ku butaka azamara iminsi cyane myinshi cyane kandi ari no kugenda urumva iyo mari igeze mu Rwanda maze ukaza uvuga yuko iyo mari wayibuze no kukwica wapfa no kuvuga ngo no mugabo si ugukina n'amagara y'abantu gusa ahubwo birenze kuba ari ugukina n'amagara y'abantu akina na roho zabo gufata umusore nk'uyu nguyu ukiri mutoya ukamwohereza muri ibyo bintu ni ukumwohereza mu rwobo maze ukamufungiramo ikindi uyu mugabo yari yifitiye ikibazo cy'uko agomba kubana n'umukunzi wiwe ikibazo yumvaga yuko papa wiwe impamvu ari kumubuza ari ukubera ko yamushakiye umukunzi akume ntago ari iyo mpamvu ahubwo uyu mugabo yamaze kubona umuhungu we yakagombye kumujyana mu bucuruzi bw'ibiyobyabwenge kuko nawe urabizi iyo business akenshi na kenshi bitewe na business ukora business mbi ntago zikunza gukora abantu bazikora bagomba kuba bari abasora akenshi bitewe nuko bakuba bashaka babandi badafite icyo bahomba iyo ufite umugore ntago byakunda yuko ukora izo business mbi kubera ko iteka nita kuvuga ngo baramfunga cyangwa bazanyiciramo ubuhorana ubwoba ni nayo mpamvu uyu mugabo atari kwifuza yuko Bobo yabana n'uno mukobwa ivi nifu yabaje kumushuka yuko yaragiye kugira ngo ahamagare amusabe imbabazi yarukumareshya mugeni kugira ngo Bobo yumve ko agomba kugenda ariko se Bobo ko bamugiriye inama yo kuhangana na se biraza kugenda bite reka mbabwire nta muntu wigeze uhangana na se ngo amutsinde uko byamera kose burya uwakubyaye aba yarakubyaye bafite byinshi cyane azi wowe utazi ibyatumye agukuza ntago ubizi dufate nk'urugero umugabo Dawidi
Dawidi yabyaye abana babiri ku bagore batandukanye. Umuhungu umwe abaragiye afata mushiki wiwe Marita, ariko undi ntiyabyishimira. Ubwo Abusalomu yahise yica murumuna wiwe Abuneri. Amaze kumwica nibwo imyaka yarakomeje irahita. Nyuma yaho Abusalomu yifuza kwimura se ku ngoma, nuko afata ingabo. Mu gihe cy'abami iyo umwana yabaga avuka ku mwami, nawe yabaga afite ingabo ayoboye nyinshi cyane kandi zishobora kuba zirenze izase cyangwa ziri munsi y'izase. Ubwo umwana yafashe ingabo ziwe ajya guhangana na se kugira ngo amukure ku bwami. Iyo nkuru nuyisoma mu gitabo cya Samweli uraza gusanga ko Dawidi yamaze kumenya gutyo Abusalomu amaze ashimuta abagore base, maze Dawidi arahunga. Mu guhunga ntabwo yahunze kubera yuko yahunze ko umwana we yamurushaga imbaraga, ahubwo yahunze kubera yuko yanze kwimenera amaraso y'umwana, aramureka akora ibyo ashaka. Uwo mwana wiwe yaje kwicwa n'ingabo ya Dawidi. Ubwo bari bateye maze bararwana, uwo muhungu bamukubita icumu abarapfuye. Utekereza ko Bobo namara gutangira guhangana na se bizacura iki? Ni ibyago bikomeye cyane agiye gukururira abantu bose Bobo akunda, kubera ko uno mugabo ni inyamaswa, ni igisimba. Nta kindi azakora sibyo kujya gushaka umukunzi wa Bobo maze akamwereka ko byose bishoboka, akamukata izosi. Nyuma yo kumukata izosi akagurisha ibice by'umubiri byiwe. Murabizi neza aha hanze h'igihugu cyacu hari igihe abakobwa benshi cyane bareka ibyo bakoraga ngo bagiye kubashakira akazi, kumbe bagiye gucuruzwa. Etekereza nk'uno mukunzi wa Bobo, ise wa Bobo amufashe maze akamujyana mu biriya bihugu byo hanze, akajya kumucuruza nk'indaya biturutse ku ikosa Bobo yakoze. Njyewe inama nagira Bobo ni uko yakagombye kumvira se maze agafata imodoka akagenda. Ukurikije ibyo bicuruzwa kuntu bimeze, si ibyo ko baba bakugambaniye, nta wakuvumbura. Ni ukuvuga ngo rero Bobo icyo yakagombye kuba gukora ahangaha, akagombye kuba yitonda cyane bitewe n'urugamba afite. None nayo atangira kurwana n'umukunzi wiwe mu ntambara y'amagambo y'urukundo, akaba agiye kongera guhangana na papa wiwe, urumva bizacura iki? Ntabwo mbizi ukuntu wo byumva. Ni nayo mpamvu bikunze washyira igitekerezo cyawe muri comment maze ukatubwira ukuntu wo byumva. Akenshi na kenshi iyo turi gukora ibiganiro nk'ibi ngibi turi gutanga ubusobanuro nk'ubu, hari igihe wowe bitakunezeza ariko hari abandi binezeza. Niyo mpamvu mbagusaba yuko watanga igitekerezo cyamarira sosiyete akamaro. Uyu muhungu rero turahari kugira ngo tube twaganira ku kibazo gihari n'icyo turi kubona. Abenshi abana basuzugura ababyeyi babo kubera yuko baba bumva barakuze, bumva barateruye ibyuma, bakumva yuko papa ababyeyi babo nta kintu bakivuze. Ariko burya umubyeyi wakubyaye akagukuza bakuvuze ikintu gikomeye cyane, kubera ko nguwo ubuzima bwawe uba ufite ni wowe ugomba kubucesha. Nk'urugero, abantu benshi cyane batera abakobwa amada, barangiza bagategeka abo bakobwa gukuramo amada ndetse bakayabakuramo ku ngufu. Hari n'abandi benshi twagiye tumva bagiye bakuramo matirisi zabo, ubuzima bwabo bwose bakabategera bazongera kubyara. Impamvu ibyo bugome babukorewe n'iki? N'ubu umuntu abo bantu bari babuze, maze baravuga ati ntabwo bishoboka yuko wabyara bitewe n'ubwoba n'icyo ari cyo. Tuvuge n'urugero, ni nk'umuyobozi, ariko uwo muyobozi yanze kugaragara yuko yabyaye itewe umukobwa inda bitewe n'uko akunda icyubahiro cyiwe, adashaka kugicuruza mu ubwo buryo. Ariko umuntu umwe yararemye ngo munsi y'umukandara nta cyubahiro kihaba. Iyo wamanuye umukandara wawe wawufunguye, ipantaro ukayimanura, burya icyubahiro cyawe burya ubugikuyemo. Sinzi nimba aka kantu kumvishije neza. Uyu rero Bobo yakagombye kwitonda akumva ibyo papa we ari kumubwira. Hari uburyo bibiri yakagombye gucika ibi bintu, kubaha se kugira ngo atsindire urukundo rwiwe. Mu kubwira umukunzi wiwe yuko ashaka kubivamo, umukunzi we mwabonye ko atabyumva, ariko nyamara umukunzi wiwe sinzi wowe uruhande urimo uri mu ruhande rwa Bobo cyangwa uri mu ruhande rw'umukunzi wa Bobo. Sinzi nimba ufata ko umukunzi wa Bobo ahubwo ari mukuri cyangwa Bobo ari uri mukuri. Umukunzi we yavuze yuko agomba gupfundura agaseke akagapfundura ku munsi w'ubukwe. Ego, ibyo nibyo birumvikana kandi ni nabyo byiza kwirinda. Ntabwo bivuze ko umuntu ukunda cyane ugomba kumumenera amabanga mbere y'igi minsi. Kubera yuko reka mbabwire akantu mukumbe, iyo ukundanye n'umuntu akakubwira ati nimba dukundana emera turyamane, burya gutyo wemeye ahita atekereza ko n'umuntu wese waza akabigusaba wabimuhaye. Ntaga kwizera. Nimba ari ubwa mbere mu banyi agasanga wataye ubukumi, icyo gihe ntaga kwizera kubera yuko avuga yuko ubwo usanzwe ukora ibyo bintu ari niyo mpamvu wemeye byoroshye.
niyo mpamvu no mukobwa ari mukuri, ariko ukuri arimo ntago azi ibyo Bobo ari kurwana nabyo, ariko Bobo we ari kurwana bwana. Ntago uzi impamvu n'umuhungu yifuza kuba yatera umukobwa inda, kandi papa wiwe uko twabibonye nuko aho tugeze yangaha tubwumva, uyu mupapa ntago ari seriye mu kubwiza ukuri umwana wiwe. Kumubeshya ko afite umukunzi bagomba kubana ntago ari ukuri, ahubwo nuko ashaka kumwinjiza muri business. Muri kuko yari kuganira na Kira, yabwiye Kira ko agomba kuzana mushiki wiwe Tasha bakajyana muri uno mukino, kubera ko Tasha ari umuntu wa mbere uneka bya danje, nimvuga bya danje mu byumve, bitewe nuko yinjira abakariteri. Buriya iyo bavuze ibyihebe by'abakariteri, ni bimwe mu byihebe byaciye ibintu hano ku isi bifite n'amateka akomeye cyane. Ubwihebe bwabo barabufiringa cyane na leta ibibizi, leta ntago ivuga. Iyo bashatse kugira, tekereze nimba abakariteri bashobora kuba bafata intwaro bakajya mu mujyi bagatera igihugu cyabo barimo, urumva abakariteri ntago boroshye. Nimba uwo mukobwa yabinjiriye, urumva ko bintu nawe ari umuntu ukaze cyane. Nubwo bimeze bityo rero, uyu mugabo nawe hari ikintu ari kwirengagiza. Kuba umwana wiwe atangiye guhangana n'umwana wiwe, kandi umwana wiwe afite uburenganzira bwo kujya kuri polisi akaba yamuraburiza. Nimvuga kumuraburiza murabyumva, ni ukumuteza polisi cyangwa kumurega agatangira amakuru ku gihe, maze se bakamufunga. Bamufunga imyaka myinshi ishobora kuvamo na burundu, kubera ko abari kwangiza urubyiruko. Ibi biyobyabwenge bazana ntabwo binywebwe n'abantu bangana nawe. Ntiyanakemera ko umwana wiwe abinywa, ahubwo abihereza abicuruza mu rubyiruko rwanze gukora. Nimvuga gukora muraza kubyumva. Buriya reka mbabwize ukuri, turabizi neza mu bihugu bifite urumogi rwinshi cyane na heroine na kokayine. Buriya biriya bihugu ushobora gusanga babikubicuruzamo, ariko abantu babicuruzamo batabinywa. Ariko kwibaza ni ukubera iki bo babifata bakabishyira abantu. Sinzi impamvu, nawe ubwawe ntabwo uyizi, ariko impamvu nuko bazi ibibubwe bwabo. Iyo wamaze gukoronezwa n'ibi ngibi nta kintu ubasha gukora. Akenshi na kenshi iyo bivuze uhura n'ibibazo bikomeye cyane, icyo bita taki. Niyo mpamvu bigoye kuba cyane ku muntu wanyweye ibi biyobyabwenge bicika. Niyo mpamvu no mugabo nawe atakifuza ko umwana wiwe abinywa, ariko ari kumujyana mu bucuruzi bwabwo. Nimba ashoyemo umwana wiwe, mutekereza iki? Ese nimba yaba amufite cyangwa no kujya kumwigisha umwuga? Babyeyi murumvireho, ntago umwuga mwiza ugomba kuraga umwana, ariko umwuga mubi wakoze ntabwo ugomba kuraga umwana. Dukomeje ikiganiro cyacu, reka tujye kuri Nyambo. Nyambo wamaze kumva ibibazo bya murumuna wiwe. Ese burya Nyambo hano niho mu rugo afite mama we ufite ibibazo nk'ibi ngibi? Ese koko byari ngombwa ko Nyambo agurisha icyubahiro cy'umugabo wiwe nyuma y'uko atandukanye n'umukunzi we Nsabe, akajya gukorera ibiceri cyangwa amafaranga kwa Kiramani miliyoni zirenga 70 yagerinzemo cyangwa yakiriyemo? Yigendeye mu iwabo mu cyaro, asanga iwabo afite ibibazo bitandukanye. Umutoya wiwe wifuza kujya mu mujyi wa Kigali no gukorera amafaranga, ariko reka mbabwire, ntimuzifuze gusa n'abandi bantu kubera ko mutamuzi uko basa, barabikuye hehe? Uyu mukobwa abona umukobwa ukiri wavuye mu mujyi akifuza kujyayo, ariko se yazicaye umunsi umwe Nyamba akamuganiriza inkuru y'uko yabonye amafaranga akayumva. Guta umugabo ukajya gusambanira amafaranga. Uburaya ni ikintu cinjiza amafaranga menshi cyane hano ku isi, kubera ko ubikora wabigize umwuga ayinjiza amafaranga menshi cyane, kuko ku munsi ashobora gukorera arenga 100 ku munsi. Nawe utekereze nimba ashobora kuba yabonana n'umuntu umwe gusa akamuca nk'ibihumbi 500, ugasanga abonanye n'abantu 5 ku munsi, urumva akoreye miliyoni zingahe? Urumva atari miliyoni 2.5. Wamaze yamara kuza mu giturage, wamubona ukifuza kubana cyangwa ukifuza kubasa nkawe, cyangwa ukifuza kubana nawe, cyangwa ukifuza kujyana nawe. Burya si benshi ubona bakeye baba bafite amafaranga bakorera mu buryo bwiza. Abakire benshi tubabona bakize, ariko ntabwo twibaza ngo ayo mafaranga bayakuye he. Ufite imyaka 45 wagakoze, amabavu yuzuye mu biganza, igiti cyuzuyeho imyate, wagenze amahanga, wagenze ahantu hose ukorera amafaranga, ariko wabuze amafaranga. Hakaza umwana ufite imyaka 30, nubwo mwese umwana mu mbabarire ni umuntu mukuru, akaba afite amamiliyoni n'utumiliyoni. Ayo mafaranga akaba atarasigiwe n'umuryango, maze wowe wamubona mu myaka yiwe mungana, ugatangira kwibaza icyo wakora kugira ngo ubone amafaranga nk'aye. Ariko nyamara akora ubucuruzi bumeze nk'ubu bwa Papa Bobo, ubucuruzi budafite amahoro, uhora ufite ubwoba yuko polisi izagufata.
utekereza iki kubona umuntu akize ukifuza kuba wasa nawe? Icyo kintu ntabwo ari cyiza. buriya Imana yakugeneye ibintu byawe. Buri muntu wese afite amahirwe angana n'ay'umuntu, yaba umukire yaba umukene, dufite amahirwe angana, kuko muri kimwe tubayeho bimwe. Inyuma y'ubuzima bwacu twese tujya mu kintu kingana, ni metero 2 kuri 2. Nta muntu n'umwe ujya uzirenza. Wenda ushobora kuba ufite ibintu bitandukanye, bashobora kugushyira muri serikeri ihenze, undi bakamushyira muri serikeri idahenze, bakabaza imbaho muri quartier bakaziterateranya bakamushyiramo, undi bakayikura hanze y'igihugu, undi bagafata inda yiwe bakayubakira, undi ntibayubakire bagateraho indabo bisanzwe. Ibyo byose bisobanura ko twese twamanutse mu nda y'isi. Ntago wajyamo ngo usange wa muntu wagiyemo hasi afite ya mafaranga yavunikiye, ahubwo twese baduhambana ubusa. Ikindi, imyenda yacu ihenze ntago bayiduha, barebamo imyenda isanzwe, ndetse rimwe na rimwe barebamo na ya myenda ishaje akaba ariyo batwambika batuzinyiramo tukagenda. Nibyo urumva ko iby'isi ntawe ubijyana. Niyo mpamvu mu kintu cyose ugomba gukora wakagombye kuba ureba ukavuga ati njyewe ndakora iki kugira ngo ngere kuri ibi. Bikora neza maze uzarebe ko utazabigeramo. Iyo utakaje icyizere mu bantu, abantu bose ukababana wigira nyamwigendaho, akenshi na kenshi ntago ugera kuri byinshi. Ni ukuvuga ngo ntukabona abantu benshi cyane bafite amafaranga yabo baba barayakuye mu bintu bijyanye n'ubwitonzi. Benshi bumva ko kuba ikiyebe, kuba ikintu cy'ikinani ari ibintu bigaragaza ko ukomeye. Hoya, umutima utuje ucisha bugufi nibyo bintu bigaragaza ko ukomeye. Iyo ufite umutima woroshye uba ukomeye, uba ufite umutima ukakaye uba woroshye cyane. Ibyo bishatse kuvuga iki? Akenshi na kenshi nubona umuntu agenda yiremereza mu nzira, n'ahantu hose ukabona yiremereje, uriya muntu ntacyo aba aricyo. Ariko buryo ufite abana n'abantu bose amahoro kubera yuko abazi ko ibintu ari abantu. Ariko umuntu utaramenya ko ibintu ari abantu aba yumva ko abantu ntacyo bavuze imbere yiwe, ahubwo agashyira ubutunzi imbere. Uyu mukobwa Nyambo yakagombye kuba yaranyuzwe, ariko mu ruhande rumwe ibyo yakoze turabibona. Umuryango we wari uri mu bibazo bikomeye cyane, dore ko na mama we afite indwara tutaramenya neza, ariko murabazi indwara zo mu zabukuru ziba zikeneye imiti ihenze kandi zikeneye amafaranga ahenze. Iki nicyo gihe rero umubyeyi agiye kubona ko umwana yabyaye amugobotse kandi amukoreye, ariko azibaza ngo amafaranga wayakuye. Nk'uko twabonye uno mubyeyi kuntu abuze umwana we kugendera ku bigezweho cyangwa kugendera ku bandi. Ntabwo nizera neza ko azashyira amakengo umukobwa wiwe kubona azanye amafaranga menshi cyane kandi ashobora kuba yarazi ubuzima abayemo. Mwibuke ko Nyambo yacuruzaga imyenda n'inkweto, yari umuzunguzayi. Umuzunguzayi sinzi nimba muri kumwumva, ariko ndabizi ko muri kumwumva cyane, murabazi abantu bagenda bacuruza ku mihanda. None agiye kuba afite miliyoni zirenga. Tugiye tumurebye nta burambe afite mu rugo, kubera yuko ntabwo bishoboka ko yaramaze mu rugo yaramaranye iminsi n'uriya mugabo wiwe Nsabi. Yari igihe gito dore kubera ko batari baranabyara. Urugo rwabo rwari abajeni, akaba ari nayo mpamvu Nsabi byamubabaje cyane, afite ikize cyuko azabona amafaranga. Nubwo bwose Nsabi umwana n'umuseke wamutambika izuba ryiwe ryamwakiye, ariko akaba atarabona ko ryatse ku mukobwa biza cyane uri kumuzanira amafaranga kandi amuzaniye n'urukundo rubuhari. Nubibona ko abantu bakwanga, hari abantu bagukunda cyane kandi bagukundira uko uri. Kandi nimba ubona umwe kwanze, hari abantu miliyoni. Ubundi umunyarwanda yaravuze ngo umuntu umwe muri miliyoni ugukunda baruta abo miliyoni. Undi munyarwanda yise umwana wiye ngo ntawangwa na bose. Impamvu yabivuze, abantu babiri barakwanga, hakaba hari undi muri batatu bakwanga, haba hari umwe gukunda by'ukuri. Bivuze ngo ku mudugudu wabutuyemo ushobora kubona abantu bakwanga, ariko bari undi ugukunda. Niyo mpamvu nawe Nsabi uyu mukobwa yagiye akurikiye amafaranga, ariko akaba ari undi ufite amafaranga nawe umushaka. Ibyo ufite hari abantu babishaka, kandi nawe ukaba ufite ibyo abandi bashaka. Niyo mpamvu umuntu yavuze ngo ushaka uwashatse agufashe gushaka uwo ushaka, kubera ko uwo ushaka ashaka abandi. Murumvuka kwantu ayo ni amagorane niko abanyarwanda bavuze. Ese tuvuga iki kuri Jojo wifite ibibazo by'uburwayi, akaba yarasize umuntu akamuhagararira, ariko bikaba byarapfuye akazi karakarwaniyemo? Ucyubahiro, kubaha ni ikintu cyiza cyane kituma tubaho mu buzima tumeze neza. Abakire dukorera ndetse n'abantu badutunze kubera ko tububaha.
ni nayo iki kiganiro gisoreje. Njyewe muze kongomani ntaho ngo na bose gasegege. Reba ko wakoze subscribe nimba utarayikoze maze uyikore. Tuzasubire mu bindi biganiro by'ubutaha. Ciao ciao. Escape clause, a love that didn't need applause, but hearts